Murakoze. Mbere na mbere kama nshimye Imana kubaturanga. So ikibazo bambajije twese tumeze neza, nasanze abasore bose bameze neza kuko bari batanye imyitozo mbere yaho. Ekipe imeze neza, umwuka ni mwiza muri rusange. Kubona amanota 6-6 n'ino mikino ibiri, hari umwe muri uri tripore cyangwa se n'undi uri hano mu mahoro, uzaba ni umukino wa mbere mukiniye kuri stade amahoro, birashoboka? Yego, birashoboka cyane. Turabyizeye, niyo mpamvu tutabyizeye, tukaba turi gupfusha igihe ubusa ariko turabyizeye ko byose bishoboka. Uri rutahizamu, urumva ni nacyo kintu kugira ngo intsinzi iboneke bisaba gushyira mu izamu ku bwawe, urumva hari wenda nko ikintu kikurimo ko kuri ino mikino byibura umwe muri yo ushobora kuba byakunda ko wabona izamu. Yego, bindimo cyane, ndi cyizeye. Ushize bivuga ko ari bo bagize uruhare mu kurangira u Rwanda, cyo gihe Kwizera, se hari indi mpano wenda vuba watugenera mu ikipe y'igihugu? Sinzi. Gusa abakinnyi bwo niba bahari bazagaragara, wenda ubwabo ntarahura nabo ariko nidura. Nishimiye kuba naranga umukinnyi uwo ari wese wadufasha, so ubu nzabona nzamutanga. Hanyuma kuri Nshuti muri One Aspect, ubuzima bumeze gute? Tubwire on the tie, tubwire uko ikipe imeze, nawe uko umeze, imikinire yaho, ibitandukanye umupira w'amaguru waho wagiye naho. Ubuzima bumeze neza, nta kibazo. Champion imeze neza, ikipe yanjye imeze neza, turi ku mwanya wa gatatu, turi ku mwanya wa kane. Ni shampiyona ikomeye kubera ko imyanya hafi itanu yose ya mbere amakipe arushanwa inota rimwe, kandi ni shampiyona yo ku rwego rwiza. Performance nanjye iragenda nta kibazo. Ni imikino itatu yari ishize nakina, harimo imikino ibiri ibanza nari nagize ikibazo cya deshiri ariko byarashize. So bambwira nawe tubwire, Nshuti wo muri APRF na Nshuti wo muri One Max B, batandukaniye hehe, niki cyiyongereye? Navuga ko Nshuti ari umwe still, gusa nkuko mwese mubizi, iyo habayeho yuko ujya kuba umukinnyi w'umunyamahanga ahandi hantu bitanga challenge. So I think ko izo challenges zigenda zinyubaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi.